nibyo ni ku butaka bwa Nairobi mu murwa mukuru wa Kenya kwa President William Samoei Ruto. Tujye kwinjira mu makuru y'ubutasi cyane agendanye n'amakuru amaze kubazwa. Ubutasi bwavuze ko umunyamakuru Linus Kakai wahasi ibibazo bikomeye cyane President William Samoei Ruto nyuma y'ikiganiro yakoranye na President William Samoei Ruto, ngo yamubwiye ngo urashaka guhiri ku butegetsi bwanjye unyuze kwitangazamakuru bigenanye n'ibyo uri kumbaza biri gutambuka direct ibibazo bikomeye, urashaka ngo ninyuraguremo kugeza ku ruhe rwego ushaka gushimishaho abaturage ba Kenya, uratekereza ko nasoka muri presence ukinjira? Linus Kakai gabanya urashaka kunyandagaza imbere y'itangazamakuru? Aya ni amagambo ari mu kuvugwa mu bigenanye n'inkuru z'ubutasi zicukumbuye cyane ku byabereye kuri State House kwa Perezida William Samoei Ruto nyuma y'ikiganiro gikomeye cy'amateka cyakozwe imbona nkubone. Munyamakuru Linus Kakai ati, kuva nabaho nibwo nabona abanyakenya bajya kwigaragambya barwanira mu nsengero. Ese kubera iki ushaka kwinjiza insengero mu kibazo cy'abanyakenya? Igisubizo Perezida William Samoei Ruto yatanze agowe cyane, agaragaza ko ahantu hose haba hari amahirwe yo kugira ngo habeho ibiganiro ku banyakenya hagomba gukoreshwa. Gusa abasesenguzi n'abakurikirane hafi bavuze ko Linus Kakai nk'umunyamakuru ukomeye cyane yashakaga kwambura imbaraga William Samoei Ruto akomeje kugira anyuze mu madini. Ariko kandi reka tunambure page gato y'Ubwongereza, Amerika, Ubushinwa, Uburusiya muri iki kibazo. Amwe mu makuru avuga ko mbere y'ikiganiro Perezida William Samoei Ruto yahaye itangazamakuru delegasiyo y'Abanyamerika mu buryo bwa diplomasi yari Nairobi yabonanye nawe, iramubwira ngo William Ruto ufite ibintu bibiri byo gukora mbere y'ibindi byose: kwereka kurambaraye ku butaka urubyiruko rwa GNZ kandi ukongera gushimangira imbaraga zawe n'igipolisi, inzego z'ubutasi n'igisirikare. Abo bonyine bashobora kukurindira ingoma yawe, ariko mu gihe wahushaho gato ukuboko baragutwara abagize GNZ, ntabwo bagushaka. Ufite kwereka inzego zishinzwe umutekano ko muri kumwe ijana kurindi ibyaha bakoze, ukemera ko hari amakosa y'ubutegetsi bwawe, ariko ntugire uwutunga gatoki. Ibi byahise bigaragara mu kiganiro ko Perezida William Samoei Ruto rwose yishyizeho ibyaha byose bigenanye n'igipolisi, ndetse no kugaragaza ko rwose abashyigikiye ku bw'amahitamo yo kurasa amasasu yambura ubuzima abana ba Kenya, ndetse n'inzego z'ubutasi ko zihagije kandi zikora neza, ko ahubwo ari ukumva nabi k'urubyiruko kwabayeho. Ndetse kandi Perezida William Samoei Ruto rwose yabaye nk'upfukama agaragariza abanyakenya ko aciye bugufi ngo habeho ibiganiro bigamije ineza y'abanyakenya na Kenya muri rusange. Bivugwa ko delegasiyo y'Abanyamerika yari ifite ibintu by'ingenzi muri agenda yayo: kubwira William Samoei Ruto gukora ibishoboka byose ntatakaza ubutegetsi. Ati, niba ubizi neza ikigega mpuzamahanga cy'imari FMI cyakubwiye ko niba hari ibikorwa binini ushaka gukora ugomba kuzamura imisoro kugira ngo hagaragare ko hari inzira z'uburyo bw'amafaranga bakongere amafaranga kugira ushyire mu bikorwa imigambi ufite abanyakenya, ariko ntabwo ari ngombwa kubishyira muri rubanda ngo bamenye ibyo byose, ahubwo urashaka ibishoboka byose kugira ngo habeho ukugena umurongo w'ibitekerezo by'abagenzi, ukagaragaza ko ari wo ushaka gushyira mu bikorwa, ariko ukabikora nk'agakingirizo kagomba gushyigikira imigambi yawe kandi twese duhurijeho nk'inyungu rusange zisangiwe hagati ya Amerika na Kenya. Aya ni amakuru ari mu butasi agaragaza ko William Samoei Ruto yahamagaje ikitaraganya abanyamakuru b'ingenzi mu gihugu: Linus Kakai, Joe Agoye. Birasa naho yahisemo abanyamakuru bagomba
kumubaza bya bibazo buri wese yabaza kandi akareba n'abanyamakuru basa nabumva ibintu kimwe n'abatavuga rumwe n'ubutegetsi bwe kugira ngo nibura ashyireho umuco kuko yari yemeye guca bugufi imbere y'abagenzi ati nubundi habaye hari aho bahurira ibibazo abagenzi babaza hari ab'ingenzi bagomba kubibaza abo n'abanyamakuru bari ku ruhande mutumva ibintu kimwe. Andi makuru ashimangira ko kandi ubushinwa bwa Xi Jinping mbere yuko iki kiganiro n'itangazamakuru kiba Perezida William Ruto yabwiwe kubaha ineza ikenewe na rubanda kandi akibutsa ko ubushinwa butagamije ikibi kuri Kenya kuko byari byamaze kugaragara ko hari impande ziri guhanganira ku butaka bwa Kenya ari nayo mpamvu Perezida William Samuel Ruto mu kiganiro n'abanyamakuru rwose yavuze ibyiza byo gukorana n'Ubushinwa agaragaza ibikorwa by'ingenzi kandi bifatika gusa amwe makuru y'ubutasa avuga ko Ubushinwa bwari bwamuteza umutego ukomeye cyane ku buryo bisa naho ataza gusingiza Ubushinwa rubanda rwose rw'abanyakenya rubireba kandi rubyumva byasaga naho yari kubatakaje andi maboko agomba gukomeza kuguma kuri Gen Z Uhuru Kenyatta Raila Odinga n'abandi batavuga rumwe n'ubutegetsi bwe. Amwe mu makuru kandi avuga ko William Samuel Ruto yari yamaze kumenya anyuze mu makuru y'ubutasi bwe ko bamwe mu bantu b'ingenzi mu gisirikare cya Kenya inzego z'ubutasi n'igipolisi bamaze kugerwaho n'abahoze mu butegetsi bwa Kenya bababwira ko bagomba kuzagororerwa imyanya myiza mu gihe bakuru dutendo two gutuma nibura habaho gukomangirwa kuri presidence kwa William Samuel Ruto. Ibi bikaba nabyo ngo byamufashije mu gutuma agaragaza ko urubyiruko rwa Kenya nta kibazo rufite ahubwo abashaka kwifashisha urubyiruko bakaba inkozi z'ibibi zo guhemukira Kenya ko aribo bagomba kumva imbaraga z'ubutegetsi bwe. Aya ni amagambo William Samuel Ruto yavuze ariko kandi Uburusiya buza mu kibazo cya Kenya gute. Bamwe mu bakurikiranira hafi bumvise amakuru y'ubutasi yagiye hanze agaragaza ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika yinjije ku cyambu cya Mombasa amatorutura y'intambara azanye intwaro byavuzwe ko zari zigenewe Ukraine ya Perezida Volodymyr Zelensky ariko Amerika ibona ko gutakaza muri Ukraine bishobora kuyigiraho ikibazo gikomeye ahubwo ibona ko n'imbaraga yari sanganywe ku mugabane wa Afurika by'umwihariko mu karere k'uburengerazuba bwa Afurika ariko igice cy'amajyaruguru ari igihe cy'ingenzi ngo bafate ihembe rya Afurika n'uburasirazuba bwa Afurika babugenzure. Bivugwa ko iyi Kenya bigenanye n'uruzinduko rwakozwe na Perezida William Samuel Ruto muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika hakavugirwa iyo ijambo rikomeye ko iyi Kenya ibaye mu buryo bufunguye mufatanyabikorwa w'ingenzi wa Amerika hanze ya NATO mu bya gisirikare. Byahise bitekerezwa n'ubutasi bw'Uburusiya ko icyari igihe cyo kugira ngo Amerika ifate Kenya ishyiremo ibindi birindiro birenze ku byo ifite bya gisirikare bishobora kuzayifasha mu kugarura uburyo igira imbaraga mu mitegekere y'uburasirazuba bwa Afurika no mu ihembe. Bivugwa ko muri Ethiopia Vladimir Putin yamaze gutera ya matako kandi agambiriye gucungira hafi ibikorwa by'igisirikare cy'Amerika yaba muri Kenya, Sudan y'Epfo ndetse n'amakuru akavuga ko muri Somalia abanyamerika bashaka kwakomangira ukerekeza n'ingufu zihanganye muri Sudani aho Rapid Support Force ishyigikiwe n'Uburusiya ndetse kandi bivugwa ko abarwanyi bo mu itsinda rya Wagner bamaze kugerayo ku bwinshi aho bahanganye n'ingabo za Leta aho izi ngabo za Leta nazo ziri gukoreshwa n'igisirikare cy'Amerika. Abasesenguzi n'abakurikiranira hafi bakomeje gusesengura ibidasanzwe kuvuga ko Uburusiya budakwiye kurekura uko byagenda kose ubushobozi no kwaguka kw'imbaraga za Amerika ku butaka bw'uburasirazuba bwa Afurika cyane cyane muri Kenya nk'ahantu hafatwa nk'izingiro ry'abanyaburayi mu kwangiza byinshi mu karere k'Afurika y'uburasirazuba. Bamwe mu bakurikiranira hafi bavuga ko Vladimir Putin adashaka ahantu hose ashobora kubumbatizwa mu buryo bufunguye na Amerika yonyine kubera ko guha gahenge Amerika bishobora kuganisha ku kuvuga ko
icyari ikindi kibazo gikomeye cyane gishobora kuzabaho n'ubundi mu myaka myinshi iza, kuko bashaka gutambamira Amerika ngo nayo itagira ahikura ubukungu hanze ya Amerika ngo ikomeze gusumba ibindi bihugu. Ari nayo mpamvu bivugwa ko mu kiganiro William Samuel Ruto yavuze Ubushinwa navuga ineza y'Uburusiya ku butaka bw'igihugu cya dore ko avuga kenshi kuzamura ibigendanye n'ubuhinzi kandi abifashwamo cyane n'Uburusiya, ariko kubera ko yari afite ibyo yategetswe na delegation y'Abanyamerika yari i Nairobi ntigeze avuga mu kiganiro cye ibyiza by'Uburusiya cyane, yabikomoje ariko asa n'uwibuka ko agomba kwigengesera. Bivugwa ko Uburusiya nabwo budafite amafaranga yo guha Kenya mu buryo bw'amafaranga abarika, ariko ko bafite gutanga serivisi kuri Kenya ariko cy'ingenzi gusa. Uburusiya bukaba bushaka kwinjira mu gutambamira inyungu za Amerika muri Kenya bunyuze ku Bushinwa ngo bafatanye urwo rugendo. Bivugwa ko gufata Kenya mu biganza bya Amerika mu buryo busesuye ikagira ijambo mu buryo bwose bw'ubuzima bw'igihugu biraganisha ko kwinjira kwa Amerika mu burasirazuba bwa hagati bwa Afrika no mu ihembe ibishobora kuzateza kandi kaga gakomeye nkuko byari byaragenze mu burengerazuba bwa Afrika. Gusa Amerika nayo ikaba ifite ikibazo cy'uko bigoye kwinjira mu bindi bihugu byo mu karere ka Afrika y'Iburasirazuba kubera abayobozi babitegetse b'ibyo bihugu bagaragaza ubunararibonye n'imbaraga zidasanzwe zitandukanye nuko William Samuel Ruto umaze imyaka mike ku butegetsi ufashe ingoma ayikeneye ariko ufite abanzi benshi. Birasa naho ibintu bikomeje gukomera, turakomeza dukurikiranira hafi uko ibintu birakomeza kugenda ku butaka bwa Kenya. Gusa urubyiruko biragaragaza ko ku munsi w'ejo wa kabiri bafite imyigaragambyo karabutaka. Ese guca bugufi kwa Perezida William Samuel Ruto gushobora kumutabara ku munsi w'ejo wa kabiri? Turakomeza dukurikiranire hafi page zikomeje gusoka isegonda kurindi. Ni byinshi cyane bikomeye. Asante sana nyakubahwa Perezida William Samuel Ruto. Nicyo wabwira abagenzi bavuga ko uri umubeshyi muri wowe nta na kimwe na kimwe wari wababwizaho ukuri? Reka nkubwire icyo nababwira ni ukunyihanganira cyane, nzabaremera imirimo kandi ndi no muri programu yo gushaka inzu zishobora kubafasha kubaho mu buryo bworoshye muri iki gihugu. Nta na kimwe tutigeze dukora, ariko umuntu unyita umubeshyi reka mubaze ikibazo. Navuze ko muri kampeni yanjye amatora ko nzagabanya ibiciro by'ifumbire biva ku 2007 bigera kuri 2005. Navuze ibyo kubaka amazu nabyo mbirimo, kuki wabwaga ko ndi umubeshyi? Ese murashaka ngo mbabeshye Abanyakenya? Iki ni igihugu cyacu twese, dore nta mahitamo njye mfite, ariko wenda mwe mufite amahitamo. Kugira ngo igihugu cyacu kive ku buremere kiriho aka kanya, dufite kongera imisoro cyangwa se tukarushaho kuguza. Nibyo muravuga ngo tuguze, ariko igihugu cyacu tugiye kukijugunya mu manga aho tudashobora kuzikura. Ariko uyu munsi dushobora kwitwa intwaro ubwacu, tugafata imyaka 5-10 tugakura igihugu cyacu ahantu habi, tukishyura imyenda. Reka mbabwire, mu mwaka w'2013 twari dufite umwenda wa miliyari 1,900,000, ariko nyuma y'imyaka 10 2023 umwaka ushize twe tugeze kuri miliyari 11. Murumva bimeze bite mu myaka 10 gusa ku butegetsi bwanjye? Muri iyi myaka 2 twagerageje gukora byinshi bishoboka
ariko nyakuba president buri kiye gato mwakoze byinshi bishoboka gute kandi mukigera ku butegetsi inzego zose z'ubutegetsi bw'igihugu zaguriwe amamodoka mashya imishahara irazamuka muravuga ko mwakoze byinshi bishoboka gute ku butegetsi bwanyu kandi aho kugira ngo imisoro igirire rubanda kamaro ahubwo mwari kungahaje nkabo mu nzego z'ubutegetsi buretse gato icyo nshaka kuvuga niki twagerageje gukora ibishoboka narwanye no kuvuga ko nta munyakenya ugomba kuba hatize ibyumba by'amashuri twubatse twagerageje kuzana abarimu 556 kugira ngo binjire muri sisteme buri mwana ntaje ku ishuri ngabure mwarimu twakoze byinshi bikomeye ariko nyakuba president abagenzi baravuga ko udashaka kumumva nta narimwe ugaragaza programme barimo iyo baganira kuri X bavuga ko uri umugabo wa karimi karyoshye gusa udashobora kumva ibibazo by'abaturage cyane cyane urubyiruko ese bagutumiye kuri X ngo muganire ibutubwira wabyemera nta kibazo rwose nge ndahari nibantumira nzaza kandi rwose nge ndahari ngo tuganire ku bibazo byacu ndetse ayo ni namahirwe nari muri Korea nabo bagize ikibazo nk'iki cyacu baremererwa n'amadeni bagirana ibiganiro bisesuye bivuga ukuri buri wese azana zahabu urese afite azana icyo afite bakora ibishoboka byose bishyura umwenda igihugu cyari kimaze kuremererwa nawo ubu munsi baranezerewe nange rero kumbwira ko twahurira kuri X nta kibazo mfite rwose nzaza tuganire dusasa inzobe nibura turebe icyo dushobora gukora uyu munsi reka mbabwire hari ikintu mudashaka kumva nge ku ruhande rwanjye hari umunsi umwe buri munyakenya azongera gutekereza ko umudepite watoye yego muneka ishinga amategeko kuri ingingo yo kongera imisoro tuzamwita intwari kuko yashakiraga ineza igihugu kuko reka mbabwire muratekereza ko ari ayahe mahitamo dufite nk'abanyakenya niba mushaka rwose kuguza turakomeza tuguze ariko bizadushyira habi dufite gukora ibintu bifite igihugu cyacu akamaro ndetse n'ejo kigakomeza kubaho ariko kubera ko muri kuvuga ngo kuguza tuzaguza rwose ariko turimo turishyira habi cyane twagakwiye kuvuga ko tugiye kongera imisoro biragoye ariko nukwihangana bisa no kwitera icyuma kugira ngo imirimo ya guverinoma ikomeze tugiye kuguza trillion y'amashiringi bivuze iki imirimo irakomeza ariko reka mbabwire mbibutse oya president hari ikibazo kibabaje ibiganza byawe bavuga ko birimo amaraso kubera abantu bishwe ku butegetsi bwawe muri ibi byumweru bibiri bishize barenga 20 nyakuba president abantu barashaka gusobanure weho ubwawe ni gutu byumva yumva ko abaturage b'igihugu bigaragambya mu mahoro bari kuraswamo amasasu abambura ubuzima nge nabikubwiye Rubinas ndongera mbisubiremo nigera mu ntebe y'umukuru igihugu ku munsi wa mbere navuze ko hari ibintu ngomba kubaha birimo n'igipolisi nabarekeye imbaraga n'ubushobozi bwabo uko babikoresha nta raporo iva mu gipolisi yinjira muri presidence
bafata imyanzuro nibo bihitiramo ibyabo. Ariko nge rwose ndemeranya n'amahitamo y'igipolisi niba kuko hari abarashwe, kubera ko imbaraga zari ziri gukoreshwa n'abagenzi zasaga nizitandukanye ahubwo zinjirwamo n'abanyabyaha. Mwambwiye ko hari abarashwe, ariko se murabizi neza ko abanyabyaha hari aho bambuye imbunda, abapolisi bari mu kazi n'amasasu bakarasa abapolisi? Ibyo ko mutabivuga mbese, muratekereza ko imbaraga z'abo banyabyaha zari gucururutswa n'iki? Ntayandi mahitamo bari bafite, bagombaga kurasa kandi nibyo. Ariko se perezida, umuntu umwe bakamurasa amasasu 8 harya ubwo bari bagamije iki? Ariko aracyari muzima? Oya oya perezida, barapfuye abantu mu gihugu urimo uri kumwe n'igipolisi, nicyo ushatse kuvuga? Oya, ayo ni amagambo yawe, ntabwo ari amagambo yanjye. Icyo nkubwira nuko turemerewe n'ibibazo igihugu kirimo. Muratekereza ko kuba harasenyutse bikozwe n'abanyabyaha bari bihuje n'urubyiruko ruri kwigaragambya mu mahoro, bagatwika inteko ishinga amategeko aho ubucamanza, bagatwika amaguriro kugeza ku bintu biri kubarwa bya miliyari 2 n'ibice 4 by'amadolari y'Amerika? Murabitekerezaho iki? Ese abanyamakuru, ko mutari kujya mu marira y'abantu bari bafite ibyabo basahuwe uyu munsi batazi ejo habo? Amamiliyoni y'amabizinesi uyu munsi ari gufunga, banyirayo bari mu marira kubera abo banyabyaha.